Nongeye kubaha ikaze aho muri hose, nizere ko amahoro y'Imana akomeje kuba yabana namwe. Muri make guys, kuko ni ibyishimo bikomeye cyane kuba ugeze kuri iyi video, ni iby'agaciro gakomeye cyane. Wowe ufana The Homeless Girl, mu by'ukuri ni filime nyarwanda, filime irimo ubutumwa, filime yigisha, filime irimo ikubiyemo ibintu byose ukeneye uhura nabyo mu buzima bwawe muri make. Mu by'ukuri niba ugeze kuri video ufana The Homeless, ndakwinginze ngo banze kuri subscribe, ufungure inzogera kugira ngo ntihakagere amakuru namwe cyangwa se video bijya bigucika. Muri make nje kubabwira itangazo rimwe gusa, itangazo ryerekeye kuri filime yacu ya The Homeless. Mu by'ukuri mumaze igihe mutwereka muvuga ngo mwaraduhemukiye, ngo mega zacu mwatumye zigendera ubusa, mutegereje ati nyamutirashe ku ntego. Muri make ntatwe, ntabwo ari twebwe tuba tugira ngo tubategurire ibintu byanyu, ibintu birimo ubutumwa, ibintu ku buryo wabyumva ukumva hari ikintu uri kumvamo. Rero ntabwo ari ibyo guhubuka muri sinema nyarwanda. Ubu ngubu amakuru mbazaniye nababwiye ko ari meza, ni uko filime yanyu Icyunamo nikivamo tugiye kuyibaha nk'uko mubishaka. Mu by'ukuri murabizi, iki gihe tugiye kujyamo ni igihe cyo kwibuka abacu, ba bandi twabuze. Uri kumva ko iki gihe ntabwo ari ukwishima, ahubwo ni ukubabara dutekereza ba bandi, ba bantu bacu twabuze mu 1994. Rero mwitegure nko kuri 15, mutegereze murebe, mwe muzasure press, muhe akajisho murebe ko filime yasohotse, kuko ibyo bintu natwe turi kubikurikirana cyane. Ariko maze igihe tubahitishamo, tubabwira ngo ti The Homeless n'Umukire Millionaire, mu by'ukuri iyi filime mushaka ni iyihe? Mu by'ukuri izo filime zose turazifite kandi zose ziteguye gusohoka, ziteguye guca kuri press. Mwe mutubwire filime mushaka kugira ngo tube twayibaha, kuko twebwe tugiye kwa-uploadinga, twaka-uploadinga dushaka, ariko mwebwe muduhitiremo, mutubwire ati iyi niyo dukeneye, iyi irimo icyigisho, kugira ngo tubahe ibintu muri make tuzahuze. Rero guys, rero niba ufite impano yo gukina filime, watwandikira 0790300842 muri make, hanyuma uze twitwikire. Mu by'ukuri icyo usabwa ni iki ngiki, ni ugukoresha ikarita ikuranga ko ukina filime gusa, nta n'ikindi kiba gisabwa mu by'ukuri. Kuko guys, njye ndabakunda cyane, ni Rumaze iminsi, nizere ko amahoro y'Imana akomeje kubana namwe.